Tubwire neza uwo muhanzi, ntabwo turi kumwumva. Ah, bamwita Miss Melody, Mike News Melody. Gusa nanjye iyo ndyamye, iyo ndi mu rugo ngiye gukora umuziki w'igitaramo ahantu harangiye, ahantu bakamwinyitirira. Manake wemera Bruce Melody cyane? Kubera ko dusa tu, ni ukubera ko dusa, nta kindi kintu, ni ukubera ko dusa, ntubana n'isura ukuntu, eh? Inde muzi? Miss Melody turasa kabisa, sibyo ko nyine. Yes, reka tubifurize ibihe byiza. Twizere ko mumeze neza cyane, twizere ko mwamaze gutangira neza umwaka wa 2020. Ahangaha ni kuri Target TV, ngewe nitwa Masunzu. Dufite gahunda nyinshi zo kugenda tuzenguruka hirya no hino mu gihugu, tugenda tuganiriza abantu bagiye batandukanye. Ese babayeho bate? Ese abahanzi bimeze bite? Ibyamamare byanyu bimeze gute umunsi ku wundi? Uyu munsi hari umutipe turi kumwe, reka atangira twibwira. Rasta Kashimani in the house, Ghetto Target TV. Kashimani, amakuru? Ni meza cyane. Urakomeye cyane? Kabisa. Ah, iyo umuntu avuze Kashimani, cyangwa se twibwire muri rusange, Kashimani ninde, ni muntu ki? Kashimani ni umuntu, manake cash ni amagambo abiri ngiye kubabwira atandukanye, hari cash na money. Manake ni ukuba ari ikintu cyuzuye kitarimo isago. Nanjye mu kazi kanjye nkora nta gice kibamo, nta deni ribamo, ubwo uzumpa cash kitwa cash money. Uretse Kashimani, hari amazina ugira y'ababyeyi ushobora kuvuga ureba muri kamera? Arahari, amazina arahari y'ababyeyi, ntajya abura. Urabizi ko umuntu agomba gukuza iryiwe n'iry'umubyeyi nawe ntaryubagirwe. Banyita Shima Imana Abubakari. Abubakar avuka he, afite imyaka ingahe? Njyewe mvuka hano aho zari Shange ku Kamabori City. Imyaka imaze kuba ingahe, Kashimani? Imyaka imaze kubona avutse 88. Ubwo ni 30 n'ingahe? 32, ntabwo iruzura neza ariko igiye kuzura tu. Numva ko ndi sogokuru mu bunzukuru. Umusore, umugabo, bimeze bite? Ah, njyewe ndacyashakisha. Ah, ariko tu ntabwo. Uracyashakisha iki? Ndashakisha unkura mu busore nyine. Ese ko numva imyaka warataranitse, imyaka imaze kuba myinshi? Nabanje kwibikiraho imikeya kugira ngo nzashake mfite ukuri nyine k'umugore. Ubu se ukora iki? Numvise uvuga ngo mu kazi kawe nta muntu uba ugomba kuzanaho ibintu by'amadene. Kashimani akora iki? Njye ndacana tu. Mm? Ndacana. Gucana? Ndacana ebana ku cyitwa ifarini, ku cyitwa kongomani, ku cyitwa idolari, ndacana ahantu hose, nta wamfatira umwanya. Dusobanuye neza ako kazi ni akahe ko gucana? Nko gucana, ubwo ni ubwo ntacyo, buri mukiriya wese uje ntabwo asubizayo amafaranga yiwe. Ako kazi ko numva katoroshye, umukiriya asaba aje kukugurira iki, cyangwa wowe? Ah, njyewe urebye n'urubyiruko rwose n'abana batoya bavutse uwo mwanya barankunda kubera ko atekereza kurya, atekereza keke, atekereza irindazi n'umugati, ibyo bibarizwa iwanjye rero sasa. Kashimana, ariko ndabona umeze nk'abahanzi ba Ndi umuhanzi kabisa, ahubwo w'igikora nkota. Banza uduhe freestyle urebamo hariya. Hari umunsi mpora nibuka, agahinda kakanyica, nari mfite data, mfite mama. Iminsi iragenda ngo iricuma, igihe kiragera data aritaba. Kuva ubwo sinigeze ntuza, nari kuba uwande ubwo nari yanze bitewe na mama wambyaye wari kuko nzaribwa n'imbwa. Niki nakoze cyatumye unyanga hagati y'imbaga y'abantu? Nakuriye mu mwijima ku bwawe, nkamama ibyo ntiwari kubikora. Nasohokanye nsubikunze, none ubu ndi ku muhanda ndarya umwanda, mama uratuje. Yes, flow ni nyinshi cyane, umva numva ahubwo nabatakaza cyane. Ubu se watangiye kuririmba ryari, Kashimani? Natangiye kuririmba muri 2002. Imyaka cumi n'ingahe? Ubwo iterambere ryari ritarajyana n'i Kamembe cyangwa se mu Rwanda ry'umuziki. Icyo gihe se byari bimeze bite? Icyo gihe nyine warikoreraga, cyangwa tukajyana ka ga CD, nimba ari aga CD n'akabande bagiraga radiyo, barabizi. Icyo gihe mu muzika nyarwanda se wari umeze gute muri iyo myaka? Icyo gihe muzika nyarwanda ntabwo tuba tutaratera imbere muri muzika nyarwanda. Kuko ba basaza barakahanyuze, bari baraciyeho nyine nk'uko bavuze, barakahanyujije. Noneho muri 2002, 2005, Uburundi bwaba buturi imbere, Uganda nayo ituri imbere, Kongo nayo ituri imbere. Ariko muri myaka kuntu twakoze igikene, ariko flow zose twarazitanze, kaba kamwe barakumva, bakamenya ko katurutse mu Rwanda. Umuziki manake wo mu Rwanda umaze kugera ahantu heza cyane. Ariko wambaye fumé za danger wa. Fumé yo nayitumye Burayi. Murabizi ko ibintu byose nanjye nsundura. Ariko ubu ntiwakuramo, cyangwa ahantu hose uba wambaye fumé? Ahantu hose mba nambaye fumé, ariko ntarebe. Kubera iki? Mm. Kubera iki? Kubera ko burya umuyaga iyo winjira mu maso ntago ari byiza cyane kugira ngo bihure n'amaso. Cyangwa washyizemo akantu ushaka nk'umusaza? Wapa, akantu se Primus gutayinywa upfuka amaso, siko kantu umbwiye se? Primus ntabwo wayinywa upfuka amaso. Hari ukuntu abarasita, ariko ngo ese ntubizi ukuntu abantu bajya bababeshyera cyangwa bajya bavuga? Ntiwabeshye yabeshye, ntiwavugisha ukuri yavugisha ukuri, nawe se wabeshye wamufata ko ari ukuri? Ngambwira nawe. Izo dread se? Izi dread, izi dread kabisa zinkorera umuti muri video, zikankorera umuti manake mu bintu byinshi, no gutuza. Ni naturel se cyangwa se ni Ni ibindi naturel. washyizemo? Iyi ni naturel. Witunze imyaka ingahe? Nitunze imyaka ubwo ni 18. Mbese kuva watangira umuziki wahise ushyiraho dreadlock? Kabisa. Tangira indirimbo ya mbere ndi gutereka, iya kabiri ndi gutereka, nageze kuri 5 mbonye ishami. Ubonye ishami. Mbonye ishami. None se ko washyizeho uruhande rumwe, cyangwa n'inyuma ziri? Ah, ziriho. Kuko nashatse gukora ubundi uko ngenda nkora umuziki wanjye, niko nanjye ngenda ndeba dread yanjye higeze n'igikuriro cy'umuziki. Ubu hari abana b'abunzukuru banjye nyine bafite dread nabo yabo ibageneye, kuko igihe batangiriye n'igihe natangiriye nabikoreye kuri dread, maze ndebe. Ariko wowe ukunda kwambara ingofero, ntiwakuramo gatoya? Ingofero ndayikunda cyane kuko ituma umutwe utandavura. Bamuvanamo gato turebe, nabaze mbona harimo nk'uruhara, cyangwa ntabwo ari rwo? None se bakubwiye ko ni sogokuru mu bunzukuru, ko ngira abasaza inama, wumva ko ari gute? Haba hari ikintu gitandukanye kuba uri sogokuru, ukaba ari n'umwuzukuru, ukaba ari n'umusaza. Ese uruhara rwarizanye cyangwa ni wowe ujya ubyogosha gutya? Ah, ni rwo rwizanye. Isubiye inyuma mu myaka rero, ndumva ya yindi 30 yaba ari mikeya. Ah, oya, burya nimba ikintu ari icya kavukire kigomba gushibuka mu maraso y'umuntu ari we wese uvuka aho ngaho ukivuka. Uvuga abantu bose b'iwanyu bagira uruhara? Kabisa. Bose? Ah, si bose, ni batatu, kandi nibo nkomokaho. Ababyeyi se bimeze bite? Hano wowe wabibereye mu mujyi, ujya kubasura? Ababyeyi, ndabasura nabo kandi baransura, ntari bitu. Uheruka ryari? Ejo bundi kuri Bonane se ntitwacakajanye nabo umuziki? Baracyariho bose? Ah, si bose, ntabwo ari bose. Hariho umwe, undi nawe sinzi ahantu yagiye tu, irengero ryewe sinarimenya, nibyo ma. Umubyeyi wawe ntuzi ahantu yagiye? Sinzi ahantu yagiye kabisa. Ni mama, ni papa? Bamwita mama. Abavandimwe se? Impamvu bamwita mama ni ukubera ko wenda se ushobora kubyara umwana byibura nk'umunsi umwe ukamubonaho, cyangwa se waba uri gukambakamba ukamubona, ahubwo nimba arakambakamye nawe ubona, ubwo se wenda bamwita mama. Tuvuge ko ubu nuvuga ngo wakuze utabona mama wawe? Kabisa. Umuheruka ryari se? Bakubwiye ko byagenze bite? Yaba ari inkuru ndende, sinzi ukuntu bimeze, sinzi n'aho Gakeya. bigeze. Nta kibazo. Sinzi ukuntu byaba bimeze tu, gusa nanjye nashidutse ndi njyenyine n'umusaza. Kandi umusaza ntiyanguye nabi, n'abaturanyi ntibanguye nabi. Uvuga ngo warezwe ubwo nande? Manake ubwo narezwe na famille, ari family ari n'abaturanyi. Manake njye nta muryango ngira w'umwimerere, bose ni umuryango wanjye. Aho muvukana se bimeze gute? Abo tuvukana, manake tuvukana, urebye tuvuga turi batatu, ariko wagera mu rugo ugasanga dufite nk'abana barenga batanu. Ubwo bisobanuye hari abandi bakomotse ku wundi mubyeyi, hari n'abandi twavukanye. Abo twavukanye nabo ni batatu, babiri baragiye, Nyagasani yarabahamagaye, ubwo hasigaye. Mwazararo ariwe Kashimani. Ubu bivuze ngo mama wawe ntuzi niba abaho cyangwa niba yaritabye Imana? Ibyo kabisa nibyo, ahubwo uwabimbwira wese yaba ari akarusha andushije. Yitwaga ndetse wenda kugira ngo ashaka no kuzanareba kino kiganiro akavuga ati: "Umuhungu wanjye Kashimani ndabona yarakuze, yarabyibushye, yarashyizeho na dread." Birashoboka, ariko naba ngiye gutanga itangazo. Burya iyo umubyeyi yabyaye umwana abaye n'agasozi, umubyeyi yabyaye umwana, burya ni umubyeyi n'ushakisha umwana mbere y'uko Ariko nawe wamushaka? Hmm? Si wowe urumva udashaka kubona mama wawe? Ubu ndamushaka, ariko sinzi wamukura he. Cyangwa ntuzi n'amazina ye? N'amazina ye narayubagiwe kabisa. Niko, n'amazina ye ntuyazi? Ebana, ntabwo Papa nyazi. wahise avuga ko mama wawe yitwaga nde? Gusa yageraga izina ryiza, bamwitaga Nyiramariya. Mariya, Mariya bamberana. Mariya? Rega sindi kuryumva neza, bamwitaga Mariya. Ese wowe uzakora iki? Ubu ngubu urabona uzaba umugabo utazi mama wawe abahe, abana bawe ntabwo uzajya ubabwira uti: "Dore nyogokuru bimeze gutya na gutya." Urumva ntacyo wakora kugira ngo mama wawe azaboneke? Ah, ubwo naba ngiye kurusha iminsi yanjye, kandi njye nimba yaragiye ntibyari bumbeho tu, lazima byari bumbeho. Ariko niyo yaba ari muri Kanzayire yagaruka ntaribi cyangwa se ntaribi. Kanzayire aho ni he? Hariya hahoze muri Zayire. Hahoze mu gihugu cya Kongo. Ese nta muntu muraganira nk'abantu bari inshuti ze bakubwire bati wenda se yitabye Imana cyangwa se yagiye ibunyanaka? Gusa burya ntawe utavumba inkuru, kandi iyo uyikeneye ugenda uyivumba witara uko ziri kugenda utara inkuru. Nimba ufite imyaka 3, ugomba gutara inkuru y'imyaka 3, wakura ugatara indi nkuru y'aho ugeze. Gusa numva ngo njyewe yagiye muri Kanzayire, ariko Muri Kanza Congo? Kuko niho nyine yanavukaga nyine. Ubwo rero sinzi nimba byaragenze ute, kuko yagiye mbere y'intambara itaranaba. Iyo uganiye n'umusaza se kuri ibyo ngibyo akubwira ngo iki, papa wawe? Iyo tuganiriye bambwira ko hari igihe rimwe azajya kureba aho yavuka, abaze niba wenda se nimba ariho yari ari, nimba atarahageze basi. Wowe se ntabwo urajya aho mama wavuka ngo babaze aho umwana wabo yagiye? Wapi, burya umuntu agira indangwa. Nakubwiye ngo hariya ni kwa bene wanyu, ntabwo wahatambuka uhaca. Ahubwo wajya uhaca buri munsi ukahasura. Wahise kutubwira ko uri umuhanzi, umuziki nyarwanda urawukurikirana n'abahanzi urabakurikirana. Ubu ngubu umuhanzi Kashimana akunda ninde mu Rwanda? Abahanzi ba hip hop cyane ndabakunda cyane kabisa. Abandi tubwire amazina, ingero. Wenda muri hip hop navuga nka Jay ndamwemera, P Fla nawe ndamwemera, Green P nawe ndamwemera, kuko aba bose bajyaga baza hano i Rusizi mbabona kabisa. Twajya muri nka ziriya ndirimbo nyine zituma umuntu abyina ibiryo bigashira mu nda. Izihe ndirimbo izo zitwa nk'iki? Ni ziriya ndirimbo tuza, ziriya ndirimbo zoroshye. Zitwa nk'iki? Tubwire uko zitwa. Ziriya ndirimbo Izo tu ndirimbo zituma umuntu abyina ibiryo bigashira mu nda. Bigashira mu nda, ziriya ndirimbo kabisa, ziriya ba Meddy baririmba, za Kinyusi baririmba. Kinyusi ninde? Nyusi Melody, ziriya ziracangamucisha tu, zigatuma Ni afrobeat se, ni R&B, ni zouk, ni seki, ni se ni Aya, afrobeat bariya ntabwo bayijyamo neza, kuko afrobeat ni ngiyizi cyane urumva, ariko indirimbo baririmba nabo baragerageza kuba umuntu yamara ibiryo mu nda tu. None se ubu nk'umuhanzi ukunda kumva indirimbo ze cyane ninde? Miss Melody ndamukunda cyane, kuko bajya bambwira Ninde? cyane Miss Melody. Ninde? Miss Melody. Tubwire neza uwo muhanzi, ntabwo turi kumwumva. Ah, bamwita Miss Melody, Mike Miss Melody. Gusa nanjye iyo ndyamye, iyo ndi mu rugo ngiye gukora umuziki w'igitaramo ahantu harangiye ahantu bakamwinyitirira. Manake wemera Bruce Melody cyane? Kubera ko dusa tu, ni ukubera ko dusa, nta kindi kintu, ni ukubera ko dusa, ntubana n'isura ukuntu, eh? Ninde muzi? Miss Melody turasa kabisa, sibyo ko nyine ari petit frère, wasanga amaraso yanjye wenda n'ayiwe bitahuye, ariko isura y'umubiri wo Murasa. Hari uturimbo twiwe twiwuzi se? Hmm? Hari uturimbo twiwuzi? Ndatu. Ndagerageza cyane, ariko hari amagambo mbasha kwibagirwa gatoya. Urugero, duhe urugero. Ariko ntarebe tu umuntu n'umwe umwemera, uba umwemera. Rigomba kuba uzi n'akaririmbo se? Ntabwo uzi akaririmbo kiwe kitwa "Kungora"? Kungora. Ah, rukungora. Njye mba nshaka ka kandi karyoshye gatuma umuntu ahita akumva vuba vuba. Katerine. Katerine zose uri kumva ko ziraryoshye kabisa. Baririmbaho gato kuri Katerine nyine ya petit frère wawe, satwiye ko musasa. Mpenzi wangu mimi na Terina Rina. Ririmba ya Muhari. Ririmba uriya mwana nyine utangiye. Baba, mimi na Terina Terina Analina. Karimbo ndakemera cyane. Komeza, komeza, komeza. Komeza. Ah, watuma. Hari indi yahimba yitwa "Ikinya". Ikinya. Eh? Ikinya ntukizi se cyo? Uri mu kinya. Ndayumva cyane iriya iri mu kinya. Gatoya. Namye namwebye rinarikere ndi mu kinya zikundana izindi aka ni mu buryo bw'amaguru izo ndirimbo Ndimo kubumva isereri. Mu kinya. Ndavanze byeri na rikeri. Mu kinya. Bizafite umujinya. Ufite intandaro. Sikomora. Twanyoye. Twasinze. Gusa ibibazo. Tubihuje kamwe kamwe ni nk'inke kamwe kamwe kishe kabisa kishe yarabivuze neza man, kamwe kishe umugabo man. Burya ntabwo wajyana n'umuntu mu ikabari, urumva akuguriye agacupa kamwe uvuge ngo arakuguriye. Kamwe kishe umugabo, niba umuguriye muhe tubiri, umugabo ni n'umuguha tubiri. Ahubwo si kuko iyo urebye ubona Bruce Miss Melody musa. Twenda gusa niko bambwira, nanjye simbizi man, njye sindanamureba no ku ifesi yiwe, nanjye sindareba ifesi, nareba ifesi yanjye. Ujya ubona video ze se? Video zi ni nkuko nanjye yareba izanjye kabisa. Nabikangaranye ni nkuko nanjye yareba izanjye. Ubuse muhuye n'iki wamubwira? Duhuye, sibye kumuha big up, tukadiringa, tugaciringa kuko ubu twakora umuziki tukawuhuza, kuko umuziki habamo petit frère, habamo na grand frère, niko bimera. Ubwo twareba nimba ari we wanyobora, ni nanjye nimba namuyobora umuziki gutyo. Tubwire nyine nk'umuntu ukunda Miss Melody. Ese kuki umwita Miss Melody? Ni Miss Melody, ni Bruce Melody? Miss Melody. Ninde? Miss Melody, kuko nawe si iryo zina riraryoshye naryo. Ariko na Bruce Melody ashobora kubivuga. Ntashobora kubishobora kubivuga kuko abantu bose siko bavuga kimwe. Okay, bivuga noneho ngo Bruce Melody. Bruce Melody. Ese kuki umwita Miss Melody? Niko hari inyajwi igomba kuba yoroshye igatuma uzamuka vuba, hari indi n'inyajwi ujya gufata bikaba ngombwa ko ubanza gutsikira. Ariko n'ukuntu amenyo y'imbere atarimo neza, ubanza ahari ariyo mpamvu. Ah, inyinya y'abanyamurenge se yo ntabwo uba uzizi? Inyinya ituruka imurenge man. Ese ubwiye ni inyinya? Ituruka imurenge iyi ngiyi. Inyinya y'amenyo angana gutya yavuyemo? Kabisa. Byagenze bite se? Nyine hari uko umuntu nyine akora dega cyangwa se accident, ugasanga araribuze tu. Cyangwa wari warwanyisha? Ah, si nyarwanda rasta, ntarasta urwana. Rasta ahora mu rukundo, agahora mu mubano w'abantu bose. Ubuse nta bantu ujya unyuraho bakavuga bati uriya musore ashobora kuba akoresha ibiyobyabwenge ra? Umuntu ni mugari, umuntu ni muremure, ushaka gutambuka nose ntawe ujya ubona uvuga utambuka ukabona gutangira kurondora ibyo wariye byose. Umuntu ni umuntu, bamureka, ahubwo uramubwira ngo wenda umfashe uyu munsi, ariko nawe ejo uzavugwa tu, ukikomeza nka rasta, kuko nta magambo menshi uba ukunda. Nimba akubwiye cyane, ugomba kumubwira ati werangiza kumbwira, nurangiza uhembwe, kuko intego yawe uba uyizi tu, target yawe uba uyizi. Ese izo dread ubwo zizagarukira he? Izi dread, ah, niyo yamanuka, niyo yagera hasi ntaribi, hari n'ukuntu umuntu abigenza. Hari n'ukuntu umuntu abigenza. Hari ukuntu abigenza. Hanyuma batubwiye ko hari akazi ukora, ibyo bintu bihura n'umuziki? Ibyo birahura cyane, kubera ko iyo mvuye ku kazi kanjye mpita njya gukora repetition. Ntabwo nakora repetition yo kwandika indirimbo. Urabizi ko iyo umuntu uzi kwandika indirimbo azi ko umuntu agomba no kuyandika amaturo atatu. Uyandika, yakuzura, wabona hari ibyo wishe, ugashanyura urupapuro, ukongera ugatangira bundi bushyashya. Nabwo iyo utarashanyura impapuro zigera nko kuri 4, ubwo iyo indirimbo yawe uba utarayikosora neza kandi iryoshye. Ese ubona umuziki uzakumarira iki, Cash Money? Ntago ubundi hari ikintu mujya mwitira, hari ikintu abantu bitiranya. Impano n'amafaranga ni ibintu bitandukanye. Mu muziki ntago wabona umuntu aza kwishyure amafaranga uwundi uve mu muziki.